byo kufungure iyi ni impamba y'umunsi kuko urugendo rugukomereye. Yesu shimwe nshuti y'Imana mukundwa na Kristo Yesu nguhaye ikaze ku mpamba y'umunsi igitondo cy'uyu munsi ndagushuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni Epiphany Mukeshimana ugiye kuganira nawe uri kumva ubyutse muri iki gitondo wumva ushaka kumva icyo umwami Imana aganiriza umutima wawe nguhaye ikaze ku mpamba y'umunsi uyu munsi kubera umunsi w'umugisha kubera umunsi w'ibyiringiro kubera umunsi usubizwa mu imbaraga kubera umunsi wongera kumva wishimiye mu mwami Yesu tujye kuganira ijambo ry'Imana arivuga ngo harahirwa urahirwa urahirwa wowe wavutse ubwa kabiri we wakiriye Kristo wowe kuko ijambo riratubwira ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima tuganire ijambo ry'Imana riri muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12 haravuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza ngo kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iryo Imana yasezeranije abayikunda Yesu ashimwe cyane urahirwa wowe wihanganye urahirwa wowe uri gutambuka mu bikugerageza muri iyi minsi umukristo cyangwa se uwakiriye Yesu nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwe turimo turahura na byinshi bidukura mu nzira byaduca intege bikatubwira ngo umwami aratinze ariko dusubizwe mu imbaraga ijambo ry'Imana riratubwiye ngo urahirwa wowe wihanganye ihangane n'ukuri ihangane umwami Yesu ari kumwe nawe ari kumwe nanjye fatanya nanjye kwihangana fatanya nanjye gukomeza icyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe twahawe ibyanditswe gera kugira ngo bituyobore muri urugendo kandi bidukomeze Yesu ashimwe cyane ndagukomeje wowe warucise intege ndagukomeje wowe wahuye n'ibintu biturutse hirya no hino ijambo rirambwira ngo bizadutera biturutse mu nzira imwe ariko umwami Imana azabitatanya biciye mu nzira zirindwi igitero cyaguteye nubwo nge ntakizi ariko umwami arakizi icyakubabaje umutima wawe uyu munsi ni ukubera umunsi w'ibyiringiro uyu munsi ni ukubera umunsi wibuke ko icyo Kristo yakoze ku musaraba twarakijijwe twakira Yesu nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwacu twakira ku musaraba twakiriye gutsindishirizwa umwami Yesu yaraducitse ndishirije yadutsindiye urubanza rwari ruturi imbere urubanza rwari ruturi imbere tutashoboraga kuburana ngo dutsinde ijambo rirambwira ngo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ariko uhumurizwe kuko Kristo yakubereye umuvugizi Kristo yakubereye umuvugizi Kristo yaragutsindishirije ariko ndagira ngo nkubwire ngo reka twemere gutunganywa rwose twemere tukimara kwakira Yesu nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwacu twatangiye urugendo mwene data ni urugendo ibi bintu by'agakiza ni urugendo ndagira nkubwire ngo nturi muri iyi nzira wenyine umeze gutyo uhuye na byinshi biri kukubabaza uhuye kwizera kwawe kurimo kurakugerageza uko wakiriye Yesu umuryango wawe nkunda kuvuga cyane ku muryango kuko tuba mu miryango ntabwo tuba mu nyamaswa tuba mu bantu nkunda kuvuga kuri sosiyete kuko n'ubuzima tubaho buri munsi aho utuye aho uba ubuzima bwawe urugo rwawe abana bawe umuryango wawe uvukamo cyangwa uwo washatsemo aho ukorera se aho itorero usengeramo ndagira ngo nkubwire ngo aho hose niko Satani ashaka umuryango yanyuramo kugira ngo aze akugerageze mu kwizera kwawe ndagukomeje ndagira ngo nkubwire ngo umwami Yesu arabizi kandi niyo mpamvu yavuze ngo yabwiye intumwa ngo nimugende mwamamaze ubutumwa bwiza ngo mubigisha kwitondera ibyo nababwiye mubigisha kwitondera ijambo ryanjye ngo ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka Yesu ari kumwe nawe nshuti yanjye Yesu ari kumwe nanjye Yesu arahari kugira ngo agukomeze umva ijambo kuntu ryakubwiye ngo hahirwa umuntu wihangane umugerageza ngo kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iryo Imana yasezeranije abayikunda reka turebe ijambo riri muri Petero uko hatubwira Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 7 ngo kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro cyinshi kandi nubwo izahabu ishira igeragereshwa umuriro
kandi kugira ngo ku murongo wa munani kandi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko ari uko kuri amaherezo umva aha hantu nshuti mukundwa amaherezo kuzabahesha ishimwe n'ubwiza n'icyubahiro ubwo Yesu Kristo azahishurwa amina fatanya nanjye kuvuga ngo haleluya Yesu Kristo uzahishurwa Yesu Kristo waducunguye Yesu Kristo wadutsindishirize reka twemere kwezwa twemere gutunganywa rwose kuko nitumara gutunganywa rwose nitumara kugeragezwa rwose nitumara kwihangana ubwo Kristo azahishurwa iki cyanditswe na gihuje n'icyo muri Yakobo haha tubwira ngo murahirwa n'ukuri numva shubijwe intege mu bugingo numva nange nakomeza mwene data uri mu rugendo numva nakwihanganisha nkakubwira ngo uyu munsi kubera umunsi w'umugisha kubera umunsi w'ibyishimo wishimire mu mwami wawe wishimire kufite Kristo wishimire ko Yesu yanditse izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo wishimire ku mwami akuzi ijambo rirambwira muri Yohani bice bitandatu umurongo wa 63 ngo umwuka atango ni utanga ubugingo ngo umubiri ntacyumaze ngo kuko umwuka ni utanga ubugingo ngo umubiri ntacyumaze Mwuka ni utanga ubugingo umubiri ntacyo umaze ngamagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo ijambo ry'Imana n'ukuri no ijambo ry'Imana niba twarizeye Kristo niba wimera yuko Kristo wakiriye ari umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe yasize yandikishije ibyanditswe byera kugira ngo bituyobore n'iryo jambo ndi kugarukaho mwene data umwuka ni utanga ubugingo umubiri ntacyo umaze ngamagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo subiswa mwimbaraga uyu munsi n'ukubera umunsi insinzi nwishimire mu mwami Yesu mwami Yesu yaragutsindishije emera ugira ibyo utakaza emera amashama atera imbuto ngo ngamashama atera imbuto azakurwaho Yesu yaravuze ngo nige muzabibu ukuri ngo data ni nyira w'ubuhingira ngo kandi amashama atera imbuto ngo ngazakurwaho reka twemere amashama atera imbuto kuri twebwe akurweho hanyuma twemere kwera imbuto zikwiriye abihanye ngo nibwo data azakorera uwo muzabibu data uhingira mwana w'Imana nshuti y'umusaraba umva muri Matayo 5 uko hatubwira muri Matayo 5 umurongo wa 11 haratubwira ngo namwe muzanezerwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babamora muzishime muzanezerwe muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganije abahanuzi ba mbere Yesu ashimwe cyane ibyo bikubayeho ntago ari wowe gusa ngo niwishime ngo ingororano ni nyinshi mu ijuru hari aho turi kugana ingororano ni nyinshi mu ijuru haleluya izina ry'Imana nirishimwe Yesu nashimwe udukomeza muri uru rugendo Yesu nashimwe turamutegereje uko azerekanwa uko azaza ngo ubwo azahishurwa n'ukuri azatugororera ihangane nshuti yanjye ihangane warasenze wongere usenge ihangane wizeye Kristo hari ibintu birenze kimwe bigaragaza ko wabonye Imana hari igihe ugeze kumuhamagara aritaba uyu munsi ni bubona cecetse ariko vugana n'ibyanditswe byanditswe byera bitubwira ko Imana ivugana natwe muri Kristo Yesu Yesu ashimwe cyane ndagusengiye ndakwingingiye ngo umwami Yesu agukomeze muri uyu munsi ukubera umunsi w'ibyishimo ukubera umunsi wo kongera kugaruka kuri Yesu ukubera umunsi wo kongera kwizera umwami wawe aracyari Imana ijambo rambwira ngo uko yarari kera ngo n'ubu ni kwari ntiwemere ko ikamba ryawe Yesu akubikiye ryariganwa ntubyemere ijambo rirambwira ngo uhereye kera ngo guhera igihe cy'abantu mubatiza ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa ngo kandi n'intwarane zibugeshamo igitugu zibwinjizwamo n'imbaraga rwana kugira ngo usingire icyo Kristo yagufatiye rwana kugira ngo rwana intambara nziza Pawulo yavuze ijambo ryiza ndumva mfite icyo kuvuga Pawulo yaravuze ngo narwanye intambara nziza ngo hasigaye ngo mbikiwe ikamba ry'ubugingo nawe rwanda intambara nziza yo gukiranuka umwami Yesu aguha umugisha umwami Yesu akwishimire umwami Yesu abane nawe umwami Yesu akomeze kukubera Imana kubera ibyiringiro uyu mubiri ntugukange uyu mubiri uri gukandamizwa uyu mubiri uri gucongwa uri gusuzumwa ntukubeshye ntukuriganye uyu mubiri ngo ntacyumaze uyu mubiri ntudukerereze mu rugendo uyu mubiri ngo umwuka ni utanga ubugingo reka twite ku mwuka uri muri twe umwuka uzatuma
utuburira umwuka uri kumwe natwe udukomeza umwuka wasezeranijwe Yesu yasezeranije umwuka wera aradukomeza yaramutanze kandi amutanga ngatamugeze urahagije Yesu Kristo aduhana umugisha ubane n'Imana uyu munsi kwera umunsi w'umugisha Shalom shalom